Iyi filme documentaire yateguwe hashingiwe ku bushakashatsi bwakozwe na Dr. Habumuremyi Pierre Damien nk'umusanzu we muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Nyuma yo gutekereza ku mateka y'u Rwanda kuva ku mwaduko w'abazungu kugera kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 no ku ngaruka yagize ku bumwe bw'igihugu no ku bumwe bw'Abanyarwanda, Dr. Habumuremyi Pierre Damien yasesenguye impamvu nyakuri zabiteye. Ubwo bushakashatsi yakoze kuva mu mwaka w'2006 bwibanze ku ruhare rw'ubuyobozi mu gusenya u Rwanda kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyavuyemo yabishyize ahagaragara mu gitabo yise Rwanda Building a Modern National State. U Rwanda rwubatswe n'Abanyarwanda mu bihe bitari byoroshye, rugenda rwaguka rubikesha intwari zinyuranye. Kuva kera, Abanyarwanda bari bahuriye ku rurimi rumwe n'umuco umwe, bari bahuriye ku moko gakondo, arimo Abanyiginya, Abasindi, Abega, Abagesera n'ayandi, kandi umwami akaba ipfundo ry'ubumwe bwabo. Muri iyo nzira, abamisiyoneri babera bafashije abakoloni gusenya ubwo bumwe, bakoresheje ivangura rishingiye ku cyo bisa moko. Bagendeye ku miterere y'umuntu, aho twavuga indeshyo y'izuru, ingano y'umutwe ndetse n'iy'ijisho. Kugira ngo politike yabo igere ku ntego, batonesheje bamwe mu Batutsi. Aho umuntu yatanga urugero rwa Kardinali Ravigeri w'Umufaransa mu ibaruwa yandikiye abapadiri bera mu mwaka w'1900, aho yagize ati: Abatutsi bafite ububasha bwatuma ijambo ry'Imana rikwirakwira. Ni ngombwa rero ko dufatanya nabo kugira ngo badufashe gukwirakwiza ijambo ry'Imana. Musenyeri Classe nawe w'Umufaransa mu magambo ye yagize ati: Abatutsi ni ubwoko butandukanye n'Abahutu kandi bafite inkomoko yihariye. Mu gihe Musenyeri Perode ukomoka mu Busuwisi mu ibaruwa y'igisibo yo ku wa 11 z'ukwezi kwa kabiri 1959 yashimangiye ko Abahutu bakwiye kwigaranzura ubutegetsi bw'Abatutsi, akaba ari nabo bagira uruhare ku byiza by'igihugu kubera ubwinshi bwabo. Mu 1957 bamwe mu banyabwenge b'Abahutu bashyigikiwe n'abakoloni b'Ababiligi batangiye gusaba ko ibyakandamizaga Abahutu bivanwaho. Ibyo basabaga byari bikubiye mu cyiswe Hutu Manifesto. Hutu Manifesto yatijwe umurindi na bamwe mu bayobozi bari bafite politiki ndetse n'imvugo bihembera urwango ku Batutsi. Ibi kandi byanashimangiwe na Kayibanda Gregoire wabaye perezida wa Repubulika ya mbere. U Rwanda ni igihugu kimwe kirimo bibiri. Abatuye ibi bihugu ntacyo bahuriyeho, ntibahuje imico. Ababituye bameze nk'abava ahantu hatandukanye cyangwa abaturage b'imigabane itandukanye. Naho Makuza Anastase umwe mu bashinze MDR Parmehutu Hutu akaba yaranabaye na ministre muri Repubulika ya mbere yavuze ko Abahutu aribo Banyarwanda nyakuri. Urebye mu mateka y'u Rwanda Abatutsi ari nabo bake bangana na 14% by'abatuye u Rwanda, bakaba barategetse Rwanda nyamwinshi. Urebye Rwanda nyamwinshi akaba aribo twakwita Abanyarwanda b'umwimerere. Gitera Joseph wabaye perezida w'ishyaka rya Prosoma akaba perezida w'inteko ishinga amategeko ndetse akaba ari nawe washyizeho amategeko 10 y'Abahutu yagize uruhare mu kubiba urwango rwagiriwe Abatutsi. Dore kimwe mu byamuranze mu mvugo ye ubwo yari muri mitingi ya Aprosoma ingoma ku wa 27 z'ukwezi kwa 9 1959. Bavandimwe mwese muteraniye hano, kuyavuga ntabwo ariko kuyamara. Nimuhashye Nyarusuma, nimwice ku ngoyi ya mwene Mututsi ku buryo bwose mushoboye. Umubano w'Umututsi n'Umuhutu ni umufunzo ku kaguru, ni umusundwe mu mubiri, ni umusonga mu rubavu. Ubwo bamwe mu Batutsi bageragezaga gutahuka mu rwababyaye bakoresheje ibitero byiswe iby'inyenzi mu mwaka w'1962, nimwumve amagambo yavuzwe na Gregoire Kayibanda umwe mu bashinze MDR Parmehutu akaba yarabaye na perezida wa Repubulika ya mbere. Mwebwe nyenzi, reka tuvuge ko mukoze ibitangaza mugafata Kigalida, mwari muzi ko ari mwebwe ba mbere byagiraho ingaruka. Sinshaka kubitindaho, namwe ubwanyu murabyibonera. Naho ubundi byaba ari ugushyigikira ikibi kandi byarangira mwicuza. Ngira ngo namwe ubwanyu murabona icyakurikiraho, Abatutsi bose bahita bicwa.
Iyi politiki yaje gukurikirwa no kwirukana abatutsi mu rwababyaye. Bamwe mu batutsi bari barirukanwe bagerageje kugaba ibitero byiswe by'inyenzi hagati y'1962 n'1968. Gusa ibyo bitero ntacyo byagezeho. Abatutsi bari mu gihugu bakomeje gutotezwa. Urugero ni nka mu mwaka w'1973 abatutsi birukanwe mu mashuri no mu kazi bazira uko bavutse. Umva uko Perezida Gregoire Kayibanda yasubije ubwo yarabajijwe impamvu ubutegetsi bwe bwari bwirukanye abanyeshuri b'abatutsi bigaga Kabgayi. Oya, urebye ibi ni ibikorwa bya bamwe mu bantu b'imburamikoro bifashisha zimwe mu nsoresore z'amabandi. Urebye ikibazo turimo ni ikibazo cyo kugabanya amabandi. Tariki ya mbere Ukwakira 1990 FPR Inkotanyi yatangije urugamba rwo kwibohora. Urugamba rutangiye, bamwe mu batutsi babaga mu Rwanda barafashwe barafungwa bitwa ibyitso by'Inkotanyi, abandi barahohoterwa. Hagati y'1994 n'1994, ubutegetsi bwa Habyarimana bwakoze ibishoboka byose kugira ngo intambara hagati yabo na FPR Inkotanyi yitwe intambara y'amoko hagati y'Abahutu n'Abatutsi. Icyo gihe nibwo ingengabitekerezo ya jenoside yarushijeho kwimikwa. Perezida Habyarimana mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru y'amakuru Rosoir ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 1990 yavuze ko u Rwanda rwuzuye nk'ikirahure gisendereye amazi. Yagiriye inama bari impunzi kwa kubwenegihugu mu bihugu bahungiyemo, nyuma bakabona kwemererwa kuza mu gihugu baje gusura bene wabo nabwo akanya gato. Naho abajijwe n'abanyamakuru b'Abanyarwanda ku kibazo cy'impunzi, umva uko yabasubije. Kuba impunzi yindi kibazo cy'impunzi kuko abantu baravuga ati ntabwo mwakivuzeho bihagije cyangwa se mwashyizeho amabwiriza ahagije, ariko u Rwanda ni rutoya ibyo byo biraboneka. Amahanga yadufasha kuko u Rwanda ari rutoya, ntabwo ari urwitwaza, ariko biragaragara u Rwanda ni ruto. Nyuma yaho FPR Inkotanyi itangiriye urugamba rwo kubohora igihugu kandi igakomeza kugaragaza ingufu, ndetse na Habyarimana Juvenal agakomeza kotswa igitutu n'amashyaka menshi ari mu Rwanda, uyu muperezida yaje kwemera gushyira umukono ku masezerano ya Arusha, ariko imikorere ye n'iy'Abahutu b'intagondwa byagaragazaga ko ibyo yasinye atabyemeraga. Ntagende afindafinda ibintu ngo yazanye urupapuro ngo ubwazanye amahoro. Amahoro se n'urupapuro. Nabundi mitinge ntiziratangira ku giti cyanjye. Igihe zizatangirira nzatuma ku nterahamwe maze tumara icyo gupfa. Politiki ihembera urwango n'ubwicanyi ku Batutsi yatangiye kera. Ibyo bigaragarira cyane cyane mu mvugo zitandukanye z'abayoboraga icyo gihe. Iri ni ijambo rya Leo Mugesera wari vice perezida wa MRND muri prefegitura ya Gisenyi umwaka w'1992. Ibimbi babwiye mu manyakuri nk'uko byanditse mu ivanjiri, igihe muzemera ko inzoka iza kubarya mukayireka ikabagumamo ni mwebwe muzashira. Mperutse kubwira umuntu wari unyiraseho ngo ni za PL, ndamubwira ni kosa twakoze muri 59 nubwo nari umwana, ni uko twabaretse mu gasohoka. Mubaza niba atarumvishe inkuru y'abafarasha basubiye iwabo muri Israheli bavuye muri Etiyopiya, ambwira ko atayizi, nti ntabwo uzi kumva no gusoma, ngenda kumenyesha ko iwanyu ari muri Etiyopiya ko tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu. Ishyaka CDR rimaze kujyaho ryagize uruhare rukomeye mu gukwirakwiza amacakubiri no guteranya Abanyarwanda. Jean Bosco barayagwiza ari mu bashinze Radio RTL n'ishyaka CDR, akaba no mu Rwanda shyaka waryo ukomeye. Dore zimwe mu mvugo zamuranze ubwo yabaga ari muri mitingi. Usibye abatutsi baje kutwumviriza na twadukingirizo twabo, nta wakwemera ko ingenzi Inkotanyi zadutegeka. Ikindi cyemezo cya kabiri ni uko nitumara kuvana iyo guverinoma tuzashyiraho guverinoma nziza iharanira inyungu za rubanda nyamwinshi y'Abahutu. Naho Ngirumpatse Matayo wari perezida wa MRND yatanze amabwiriza yo gukwirakwiza interahamwe mu gihugu hose.
ibyakurikiyeho namwe murabizi. Natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose. Nahamagaye abakozi bacu ba mu maprefegitura ngo bazabivugane n'abaprezida ba MRND mu maprefegitura. Dufite uburyo tuzabafasha. Ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano ku buryo mu kwezi kwa karindwi interahamwe zizaba ziri hose. Amwe mu mashyaka yarwanyaga Habyarimana kubera gushyira imbere inyungu z'amoko yacitsemo ibice. Ubwo nibwo havutse ikizwe Hutu Power yashyiraga imbere inyungu z'abahutu. Umva ibyo Karamira Frodouard wari vice perezida wa MDR yavuze. Twavuze neza ibyo mugomba kwirinda. Muzirinde kurwanya undi muhutu. Twaratewe. Ntitugomba kwitera natwe. Dukumira umwanzu ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu Power, MRND Power, CDR Power, MDR Power, Interahamwe Power, JDR Power, abahutu bose turi Power. Bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya Ministre w'ingabo yavuze ko agiye gutegura imperuka. Umusaruro wavuye muri iyi politike n'ibitekerezo by'aba bayobozi ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda igahitana abarenga miliyoni. Kambanda Jean wari Ministre w'intebe wa guverinoma y'isi y'abatabazi niwe watangije igikorwa cyo guha abaturage imbunda zakoreshejwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Intambara turwana ni iyanyu mwese kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo. Ntabwo baje inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka. Zirashaka kubamarira ku icumu kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara, mu Bugesera, Ikibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuza zikabica. Mugomba rero kumenya kwirwandaho. Niyo twasabye ko abaturage batozwe ibya gisirikare bagashirika ubwoba, bakubita isasu n'ubundi. Imbunda ntikomeze kuba iyo umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugire ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu wese ashobora kugira imbunda ye. Barasa nawe ukabarasa kuba ufite iyawe, nanjye mba nyifite buri gihe ngiye. Gutinya none se ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Babarusha imbaraga se? Babarusha ubwenge se? Icyo barusha ni uko babarusha imbunda bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba. Nawe yifate uyige, nta buhanga buhanditse bubamo. Narasa nawe murasa kugeza kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde, kandi ndemeza ko tuzabatsinda byanze bikunze. Niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza, ubu zatangiye kuboneka. Ejo iza mbere zaraje, ndumva atari ibanga. Izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo. Nitubonaho nkihaduhe n'abaturage kugira ngo batangire bitoze, ariko noneho iz'abaturage zo ziri mu nzira. Niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzatwatsinze, kuko icyo baturushaga si izo mbunda. Ubwo natwe tuzifite rero, kandi nkaba narabonye twarashije ubwoba, ntibahagarare duhangane. Tubahaye iminsi gusa 10 yonyine, twirinze kugira dutanga amatariki ko twasangaga tudafite ibikoresho, tudafite n'ubushobozi. Ariko noneho twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanka. Njye numva kuri radio bavuga ngo nzakomeza ngakaraga ngo ngenda nagira ngo mbamenyeshe ko noneho nzasubira i Kigali nkahangana nabo ndi i Kigali. Ntaho nzongera kujya ahandi hatari i Kigali. Naho sindi kubwabo Theodore wari perezida wa leta y'isi y'abatabazi yakanguriye abahutu bari bataritabira gukora jenoside guhita bayitangira. Umenya hari mutarumvise amabwiriza twatanze cyangwa se mwarayumvise mwanga kuyashyira mu bikorwa? Ba ntibindeba, abadashaka kurangiza inshingano zabo, abashaka kurebera mu gihe abandi bakora,
abashinzwe kubadukiza bagire vuba kugira ngo abafite ku mutima ubushake bwo gukora batangira akazi. Bavandimwe, nagira ngo amagambo tuyahinira kandi nagira ngo mbibutse kujya musobanukirwa neza ibyo tubabwira n'impamvu tuba tubivuga gutya. Nimuve mu rwenya n'imikino ahubwo mutangira akazi. Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yahitanye Abatutsi barenga miliyoni imwe, yangije ibikorwa remezo ariko cyane cyane yasenye ubumwe bw'Abanyarwanda. Ntitwakwibagirwa ko hari n'abaturage barenga miliyoni ebyiri bahunze igihugu, uretse ko nyuma yaho FPR Inkotanyi ihagarikiye Jenoside, abo Banyarwanda hafi ya bose bafashijwe kugaruka mu rwababyaye. Nyuma y'igihumbi kimwe 1994, u Rwanda rwagize amahirwe yo kubohoka amateka n'imitekerereze mibi y'abayobozi. Ubwo bushakashatsi bwashingiweho mu gutegura iyi filime documentaire bwasesenguye icyerekezo gishya ubuyobozi bwafashe kigaragarira mu butumwa bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika, akaba na chairman w'umuryango RPF, yasanze zifite icyerekezo kimwe kidahinduka kirangwa n'ibi bikurikira: gushyira imbere ubumwe bw'Abanyarwanda, gukunda u Rwanda n'abarutuye bose, kwiyoroshya mu buryo bw'intangarugero, kudatinya kuvugisha ukuri no kutava kwizima mu guharanira inyungu z'Abanyarwanda. Unasema wewe unapiganisha ukabira. Uramutse uvuze ngo urarwana ushyize ubwoko imbere, waba utandukaniye nabo uri kurwana nabo. Uvuze ko aburwanya ari ibisambo na ukiba. Mwaba mutandukaniye he? Nawe ukiwa muizi sasa tofauti itakuwa wapi? Inshingano yacu ya mbere ni uko habaho amahoro, umudendezo n'umutekano w'abaturage bacu. Politiki iri inclusive izanamo buri wese. Turifuza u Rwanda ruha umunyarwanda wese umutekano, ubutabera, kubaho neza, bityo ukishimira kuba icyuricyo, ukishimira kuba umunyarwanda. Politiki y'ikinyoma yishe u Rwanda, yishe Afurika, yishe n'ibindi bihugu. Twebwe nk'Abanyarwanda rero ntabwo twapfa kabiri, twapfuye rimwe birahagije. Icyerekezo cya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame cyahaye Abanyarwanda ijambo, kibasubiza agaciro, ubu bariyumva nk'Abanyarwanda. Niyo mpamvu buri munyarwanda ushyira mu gaciro yagombye gushyigikira gahunda ya Ndi Umunyarwanda.